Nijoro nditumira, ku manywa mbura nawe wanyibye. Nijye tugendana mu nzira kenshi, ariko simvuge. Ikinyazina nkora nega ngaruka. Mwana, umupangu wacu urapfuye. Kubera wowe. Ndamaze. Ntabwo uzi gutekereza imipangu ya danger. Ese watekereje ni uwe? Numvaga ibyo uvuga Igifaransa iri buve he? Ubwo umupangu wanjye wapfuye, ngaho mbwira umuzima. Ngiye kugenda nirukanka, abantu bagire ngo nasaze. Ugize ngo iki? N'ubundi warasaze. Wiyumvire kandi narasaze ibi. None se ndabeshya? Ibyo tubyihore, nkomeze nkubwire. Komeza umbwire, hari igihe nawe uwawe wapfa. Mu gihe ndaba ndi kwirukanka, wowe urahita uza. Jya njye narasaze. Hoya, uraza guhagarara mu muhanda maze nze ngukubite. Ugize ngo Kuza iki? kunsariraho se? Wacecetse nkabanza nkarangiza, mwana. Aha umupangu wawe urimo abasazi, sinzi, ndakurahiye, aba nanjye yari imbwa ivuga Igifaransa. Ndaba ndi kugukubita, abantu bari buze. Ukora iki se? Kumva n'iki se? Baraza kureba. Bitanga iki? Nimara kugukubita ndahita niruka. Ugize ngo iki? Uze se ngo urakomeza usare. Ntareba, ariko abantu barasigaraho. Bakora iki se ko ibyo barebaga biraba birangiye? Bareba uko wabaye, tera injuga nyine baguhe. Bampa iki? Icyo utumva ni iki? Urahita wampa amafaranga kugira ngo ujye kwivuza. Noneho utanze igitekerezo cyiza cy'inyamibwa. Ngira abatubuzi mbese.